Bahavu Janet numwe mu bakinnyikazi ba filime mu Rwanda babahanga cyane ariko none w'uburanga n'igikundiro kidasanzwe uyu mugore nubwo ari abamubonda bakifuza kuba nka we abandi bakamufata nk'icyitegererezo kimwe n'abandi benshi mu bantu b'ibyamamare usanga baraciye mu buzima butoroshye rimwe na rimwe kugira ngo babe abantu bakomeye nyine nawe harawe yageze ubuzima bwe ni bwa biziri haruye aho mu kiganiro yageze kugira na Gerard Mbabazi umwaka ushize uyu mugore yashuye ukuntu kera iwabo bari bishoboye ariko nyuma papa aza kubura akazi igihe kirekire nuko ubuzima butangira kubabana bubi aho umuryango wabo rusanzwe mu nzu nziza waje kwisanga uba mu nzu mbi itarimo nibura isima ari bwo wenda nisanze turi mu nzu y'igitaka bya bitaka bimeramo ibyatsi sibyo gusa kuko n'uyu muryango waje kwisanga n'ibindi bintu byinshi nyine batakigira nk'ibyo bagiraga mbere icyakora cyo mama wabo akajya kuzabana be kugira ngo batajye mu baturanyi cyangwa se mu muryango kubishakira handi ariko none rimwe na rimwe bakajya biyiba bakajya kuvumba nka televiziyo mu baturanyi ibyo ariko rimwe na rimwe bakoragamo igikomere bababwira n'aya magambo mabi abasesereza wenda isabune yabura urumvugiye kwicara muri salo y'abandi urabwana bumuka mafe ubavane iruhande rw'abana bangi batabatera byarandyaga nubwo nari nk'umwana bene ayo magambo ubona iyo yatumye umugore yiyemeza gukora cyane kugira ngo n'abazamukomokaho ntibazagire ikintu bamuburana yiyemeza gushaka amafaranga uko byagenda kose maze akaba umukire numvaga byanze bikunze aho byaca hose ngomba gukira ngomba gushaka amafaranga bimwe mu byo umugore yakoze ashaka amafaranga harimo gucuruza inkweto aho nubwo atatinze kuriya ku kazi bavuga ko akinagakora ngo napfunge byari muteye kuko yari azi icyo ashaka umva kandi nta na kimwe bintwaye bipfa kuba bimumpereza amafaranga ikaze kuri channel 250 yari yitwa Anik Uwingabiye nk'uko mwabigusabye muri benshi muri kano kanya tuyogaruka ku mateka n'ubuzima bwa Bahavu Janet wakunzwe cyane muri filime nyarwanda niyo n'umushyano kuri channel 250 ni karibu cyane tuvuga byinshi ku myidagaduro gusa ariko harimo n'inkuru z'urukundo Bahavu Janet bakunze kwita Diane bitewe na filime yamwamaje cyane yitwa City Maid uretse kuba uyu munsi benshi bamubona bagatangarira uburanga bwe n'ubundi nakira akiri muto Bahavu ngo yakuze ari bo abana abantu bareba maze bakabwira ko nibakuru baza babeza ibyo ngo uyu munsi ngo yari umuntu umubwiye ko ari mwiza usanga atabitinze ariko akibuka ko kira ngo yamubwiraga maze akibaza niba cyagiye cyarageze ko kaba mwiza mpita ntekereza rero icyo gihe se gishobora kuba cyarageze narabaye mwiza ngo yerebye muri miriwari bahavuye ngo abona yego ari nyuma ishusho y'imana ariko abivugaho bikabiriza ukuntu gusa none agashimira iyo mana yamusize igikundiro anayisaba gukomeza kukimusiga abantu bagakomeza kumubona mu bwo bwiza komeza icyongera abantu bambone mu bwiza mu bwiza bwawe ni nk'uko kenshi usanga umwana cyangwa se umukobwa ukunze kubwira ko ari mwiza usanga ari effect mugizeho ntaho usanga hari abagira amasoni abandi bakagira utuntu two kwirya babavugaho kuri we ibyo atabitindaga ariko nanone ngo kwirya ari ibintu bimuma mu maraso bitewe ngo nuko ari umugore nyine oya kwirya byo biri mu maraso yanjye yes ndi umugore byuzuye uretse kwirya no kugira isoni baba bavuga ko ari umugore ugaragaza amarangamutima y'ibyoroshye umugore uvuga neza kandi ngo akagira ubuntu aho bikenewe akaba kandi hejuru y'ibyo byose ari wa mugore utemerwa gutsikamirwa ngo nuko ari umugore kandi agaterwa ishema no kw'Imana yaramugize umugore umugore wirya ugira isoni utemera gutsikamizwa kuko ndi umugore ndabishimira imana cyane ko yangize umugore hanyuma uretse muri sinema nawe ushobora kuba wari warabonye nka Bahavu mu ndirimbo z'amashusho y'abahanzi zirimo nka kundudura sosho mura nubwo aka kazi atagakoze igihe kirekire gushaka kuzajya mu mashusho y'abahanzi uyu mugore yigeze kuvuga ko ari ibintu yakuze yumva ashaka kuzakora ubwo yari kuri televiziyo y'u Rwanda harimo indirimbo hagati y'ibiti bibiri ya Karemera Rodrigue abantu barangaho muri salo bagatangara ukuntu umukobwa wirimo ari mwiza cyane ndetse ngo yari nabyiza ko umuryango we uzakomeza ukamurira muri iyo videwo ngo ibyo ngo byatumye Bahavu yifuza ko nawe nakura azajya mu mashusho y'abahanzi kugira ngo nawe igihe ngo azaba adahari umwana we ngo azasigara amureba kugira ngo byibura n'umwana wanjye niki nazajya nkumbura ajya playinga ya ndirimbo biri mu mpamvu zikomeye zatumye nshaka kujya mu ndirimbo tugarutse kuri sinema ariko ari nayo yamwamamaje cyane ubundi Bahavu ngo ntabwo yari azi ko azaba umukinnyi wa filime icyakora cyo ngo akaba yarakundaga kuzivuga azibwira abana biganaga ku buryo ngo yagarukaga ku ishuri bavuye muri vacance yabwiraga filime zose yabaga yarebye nyuma ariko nk'uko mugani icyo uzaba ntawe ukijya umwaka wa 2016 wasize uyu mugore yisanze muri sinema ibyabaye nyuma ubwo rimwe
ahantu ya modelingaga hanahurira gurundi rubyiruko rwinshi rw'imano zitandukanye ababyinnyi abo muri filime umwe ngo bakoraga mu bya filime yabuze umukinnyi bitunguranye asaba abo kuyamufasha kwerekana umushinga we maze akambwira umukinnyi amubwira ibyo akina undabanza kubyanga tuvuka nebuze kubikora n'ibyo ari buze kuvuga ariko aza kwemera kumufasha nuko Bahavu umva gatabyumva anigirira isoni ajya kuri stage ko nguko akinira uwo muntu ndetse banabikunda ukuntu yakinnye avuyeho abantu benshi bambwiye ukuntu byari mubereye ndetse aho nabishoboye bakavuga birakubereye uzagiye gukina amafilime n'ibyo nuko nyuma na wa muntu aza kumwira uko akora casting akajya na muama link sombwira ati hano nanga barashaka abakinnyi ba filime ibintu nk'ibyo rimwe ro Bahavu yaje kwitabira casting ya filime yizwe umuziranenge birangira amufasha ndetse banamugira umukinnyi w'imena uko niko atangiye gukina filime abikora nk'umwuga ni nyuma ariko kubanza gukina mu yitwa ca inkoni zamba ingi bamaye gukina makantu gato cyane ariko ageze mu ziranenge bamaye gukina ari umukinnyi w'imena filime ya mbere no ba main actress ariko noneho aci inkoni zamba ariko niyo yashutinzwe imbere y'umuziranenge nyuma y'izo filime zombi nibwo naje kujya muri City Made yitwa Diane iba filime yakunzwe cyane gaca no kuri RTV iramwamamaza aho uyu munsi ari n'abakimwita Diane Diane cyangwa Bahavu wari warakunzwe cyane muri City Made byaje kurangira abanye muri no filime Role ye cyangwa se nyine Diane baramwita bamujugunya muri nyabarongo ariko nyine muri filime ni ibintu umugore yavuze ko atakire neza ayishura ukuntu yari yarumvikanye nabo bakoraga iyo filime akaba suggestinga yuko nibura bashobora nko kumujyana hanze ntazagaruka ibintu nk'ibyo ngibyo ariko aza gutungurwa baza nk'ibyo kumwica ibyo yo kurafata nko kumwicira izina cyane ko ngo atari byo yari yabasabye ariko none uwo mutima wo kuvuga ngo reka kwica by the way kosnago wewe wakushimira ko umuntu akwica kuburyo mwitangazamakuru ahantu hose bavuga ko wapfuye icyakora cyane ubwo batandukanye batishimanye ndetse na Bahavu agakunda kugaragara cyane mwitangazamakuru avuga ukuntu bitamushimishije habe na gato aho namwe mu nshuti ze n'abafana bakundaga kumubaza niba ari amahoro cyangwa se uko yapfuye byanyabyo uyu mugore nayo gushimira ubuyobozi bwa City Made ko bwamufashije bakamuza muri izina rye mu rwanda rwa sinema bakagira ibyo bamwigisha aho yanavuze ko byishimo byamenye muri filime yabyigiye muri City Made nyuma yo gusoza urugendo mu ino filime rero yaje no gutangira urugendo rwo gukora filime ze ahereye ko yise Impanga ni filime yaje gukundwa cyane aho na company ya Baha Africa Entertainment yayisubiyemo ikaba yarashyizwe mu ndimi z'amahanga zirimo n'igiswahili hata ino filime Impanga gusa aho bateganya no gusubiramo izindi bakoze ariko none bakabugira n'izo bakina mu zindi ndimi z'amahanga izo filime zikazajya zitambuka kuzindi YouTube channel zabo aho bazajya bibanda ku ndimi igiswahili kinyarwanda n'icyongereza aho ngize igiswahili zizajya zica kuri aba Swahili ni mu gihe cyongereza zizajya zica kuri aba English yani ya mungu jani kwambie mpaka ananifuata kiasi cyo cyote anajua ninapoishi ugarutse ariko none kuri Bahavu nk'umuntu bisanzwe nubwo ukagiye igikundiro urabizi nawe nta muntu ukundwa na bose aho kimwe nk'ibindi byamamare byinshi uyu mugore nawe atajya abura abantu bashobora kumubwira nabi nko mu comments ku mbuga nkoranyambaga aho ngo nubwo ari kwimutse atagisoma izo comments igeze kuvuga ko mbere akizisoma akajyaho nubwo ubutumwa abantu bamuvuga nabi byaramurakazaga cyane icyakora cy'umugabo akamwigisha kutazajya bitindaho cyane ko ngo bamuvuga nabi baba ataziranye ibyatumye atangira ubwo kuzajya yita kubona akunda gusa umutima wanjye wita ku bantu bakunda tukivuga kuri we n'uyu mugabo we Bahavu na Freddy yamwe muri ko prezida y'amare nyarwanda zakundaniye mu kazi bahuriye muri casting ya filime filime yabuzaga burundi n'abanyarwanda ingi yakorwaga na Freddy ahubwo bajyaga muri yo casting nyine babahisemo mu gihe abandi bari bari muri sare bategereje abayobozi ba filime bari bari narimo Freddy nyine ari producer wayo Bahavu ngo yaratambutse aca kuri Freddy n'undi mugabo bari bari aho hanze nuko Freddy akimubona bwa mbere abona ngo umukobwa mwiza cyane muto muto abwira mu rundi bari bari kumwe ati bwira umukobwa aze muterete nuko Bahavu tarunazi ko Freddy ariwe bosi abarahindukiye ababaza niba ari bavuze ariko Freddy ahita abyikura avuga ko ari umuntu wundi ubivuze gusa n'ubundi ibyo busa kuko Bahavu yari yabyumvishe ko ari ubivuze ariko nkifitemo ubuyemezi ukuntu numva sorry wamvuga ndavuga ni njye muvuze ahita avuga ngo ya ngo ni uyu nguyu noneho umugenzi we nyine araseka aravuga ngo ah ngo ni wowe kandi nabishwe ari ubivuze ariko nyine sinamwitaho cyane bageze muri ya nama Bahavu wari umaze kugongana na Freddy ari nawe bosi yatunguwe no kumubona agiye imbere mu bayobozi ni mu gihe nyamara we yatekerezaga ko ari nk'undi musore waje muri casting nawe mu cyane ko yabonaga Freddy ari umwana cyane ariko n'abandi bantu bakuru bafite n'amazina akomeye muri sinema nyarwanda adatekereza ko ari wa nyiri filime amaze gutungurwa no kuba ari producer wayo
inama yarakomeje gwirabo ari kufreri we kuri we yagize crash tayari kuri Bahavu nimugiye kuri Bahavu icyo gengo atanatekereza ko Fredia mutereta bucyane kuretse kuba yarabonaga meze nk'umwana ye n'umurundi uvuga ikirundi cyinshi kandi gumbwa yatarigeze atekereza ko yazashaka cyangwa se ngo nokundura n'umurundi nabonaga nyine umwana ikindi ari umurundi uvuga ikirundi cyinshi cyane ntago nigize ndoza ngo nakundura n'umurundi reka ntagiye nabitekereza umunsi nyirizina ugeze gushooting iyo filime nibwo filime yarakurashinze kuri Bahavu yashatse ubundi buryo ngo atangira kumwiyegereza kandi ngo nibigaragare nk'ari ku mutereta cyangwa se ngo byice akazi nuko atangira yisabisha Janet ko amufotora maze undi nawe ntiyabyanga yumva nta kibazo kugira ngo babaze kubona izo foto Fili yamwatsi nimero z'undi nawe arazimuha bisanzwe ubuzima burakomeza ariko ku ruhande rwa Fili akaba yarishimye cyane ko atsinze nimero ziwe icyakora cyabigenza gake nyine nka boss bwa mbere batangira gucata Fredi yandikiye Bahavu amaze kwegeze mu rugo mubwira ko agiye kumpa amafoto ariko mbere n'ubundi Fredi yifuza ibiganiro nuko Bahavu atangira musubiza amagambo abiri icyakora cyamaze kumuha amafoto Janet yatangiye kuvuga amushimira cyane ko amafoto yamufasha ari meza kuvugo rero bakomeza kuzajya bavugana kuko Janet we yari anafite agaseni gato kari karangiye ariko bakomeza kuvugana kuri WhatsApp kenshi ari Fredi rubitangije filime imaze gukorwa ikipe yose yayikoze n'abakinnyi babwiye umunsi ngo bazajya kuyireba ngo rero ko ntacyo bakosora kugira ngo ijye hanze nuko umuhango kubera kwa Fred imaze mu gihe abandi bantu bari kuza Bahavu nawe yageze araza ako kanya Fred aramwegera ngo amusuhuze ntiyamuha ikiganza ahubwo musaba ko yamuhobera undi nawe ntiyabyanga nuko ibyo kureba filime birangiye Bahavu mu batashye mbere yerekejwe na Fredi maze umwe muri abo bantu bari gukorana na Fredi iyo filime abaco bari ku gipanga abwira ukuntu bareshya baberanye ibintu nk'ibyo ngibyo mu gutebya ni ibintu Bahavu atatinzeho ariko Fredi biramushimisha cyane we ngo kuko ngo uwo muntu yamuvuga ibyo ashakaga kuko yari yakunze Bahavu cyane akimubona ni mu murareshya ngo muraberanye cya uwo muntu nahise numva naramugabira nise kuvuga ngubwo abombi bakomeje kuzajya bavugana batangira inshuti nuko umunsi nyirizi nawe kugira ngo Fredi abwire Bahavu ikiri ku mutima amubwire ko amukunda nyine amusaba urukundo iyo musabye ko basohokana bakajya gusangira undi aramwemera banajyayo nuko Fredi amubwira ko amukunda ariko Bahavu ntiyagira ikintu ahita amubwira aho ngaho amaze kumuherekeza amugejeje aho ku gipangu Fredi yarongeye abimusubiramo ariko Bahavu mu kumusubiza arabanza muhati ibibazo niba ari serie niba abitekerejeho nuko ibyo bibazo byose birangiye aza kubyemera Bahavu avuga ko yakundiye Fredi ngo n'ukuntu uyu mugabo atavuga menshi kandi ngo icyo kikari kimwe mu bintu yifuzaga mu musore bakundana ku mpamvu avuga ko ngo yihagije mu magambo aho ngo akunda kwivugira cyane kuvugira nyine nari nzi ko nihagije ku magambo ntabwo rero nayigeneye umugabo uzajya uvuga menshi mu mwaka wa 2021 kuwa gatatu tariki 27 Gashyantare nibwo iyi couple yakoze ubukwe uyu munsi bamaranye imyaka igera muri 4 aho banaye ibyaye imfura y'umukobwa mwiza cyane bise Amoha umaze kugira imyaka 2 hanyuma niba ugikurikirana couple urabizi ko nagira YouTube channel ya Fredi and Janet bacisha ibiganiro bitandukanye ariko birimo n'ama pranks ni imwe mu byo umugore yigeze kuvuga yuko ngo bimuryohera cyane gukora n'uyu mugabo we ngo cyane ko wabiriye nko mu kazi ariko bajya gukora prank hakazamo nyinizo blag kuganira no kugirana uwo mwanya wabo icyakora cyo muri prank zose umugabo we ngo amaze kumukorera Bahavu aretse guhishura Kiss FM iyo mukanze kurusha izindi niyo yansohoye mu nzu yaje avuye ku kazi arangije arambwira ngo ntashaka kongera kumbona mu rugo he ndavuga ibi bintu se bimugenze gute se yasinze nyine numva birankanze cyane navuga ngo wakoze cyane kuvana nanjye nitwa Anik Uwingabiye iyi ni channel 250 tuvuga byinshi ku myidagaduro gusa birimo n'inkuru z'urukundo hanyuma niba ufite ikibazo igitekerezo cyangwa se inyunganizi urabizi udusigire muri comment ikindi kandi nongere ngushimire cyane niwe mu bijana na birenga bakoze subscribe hano ariko na niba uri mushya cyangwa usanzwe utara ikora kwa uyikorona kandi ukazugira kugira ngo utazagicikwa na video nshya dukizeho ibihe byiza.